Amazina yanjye ni Manzi Blaise. Nk'uko mubibona, ndi umworozi ndetse nkaba n'umuntu ukora mu mashini, ararira kandi nkabikora kinyamwuga. Iyi akaba ari imishwi natagishije mu minsi yashize, ikaba imaze ibyumweru 3 nk'uko muyibona. Iyi mishwi imeze neza cyane. Rero mu by'ukuri ndimo ndagira ngo mbasobanurire ku mikorere y'imashini yanjye ibasha kuba yaturaga iyi mishwi mureba. Akaba ari imashini rero ifite ubushobozi bwo kuba yararira amagi 280. Rero ayo magi 280, nk'uko mubibona, iyi mashini mu by'ukuri ifite ubushobozi bwo kurarira amagi 280, ikaba igizwe n'ama étagère abiri. Muri ayo magi, nk'uko mubibona rero, ayo manuze, ayo ma étagère ni aya ngaya mureba. Aya ni ama étagère aba yarambitseho amagi. Ino étagère iyi n'iyi, nk'uko mubibona hano, amagi ya mbere yatangiye yavutse. Hano hari imishwi ikirimo iravuka nk'uko mubibona. Ni imishwi irimo iravuka, itaravuka ariko igejeje igihe cyo kuvuka, mu kanya yabivutse. Nk'uko mubibona rero, imishwi yagiye imenagura amagi. Noneho umwanya wa gatatu wa nyuma ni uyu nguyu mureba, ni uyu nguyu mureba. Dufate ya mishwi yahara hejuru mu ma étagère iri kuvuka, kugira itaza guhungabanya amagi, turayifata tukayimanuramo aha hasi. Twamara kuyimanuramo hasi, ikaba iba ifite umutekano kandi n'ubushyuhe buba buyigeraho neza. Ubwo rero mu by'ukuri mashini, uramutse ubaye uyifuje, mashini nk'iyi ngiyi irarira amagi umubare uyu nguyu cyangwa se hejuru y'uyu nguyu twababwiye, ushobora kuyibona ku buryo bworoshye wifashishije izo nomero rero kuri screen yawe. Ubwo rero nk'uko ubona uno mushwi, urabona umaze kurimena, ariko mu buryo bwo kugira ngo udakoresha imbaraga nyinshi, urabona ndawakiye. Iyo bibaye byiza urawakira, wamara kuwakira, ako ni akantu k'urukoko nyine kaba kawufasheho, ukagakuraho, ukawutunganya, ukawukorera isuku, ibintu bikarushaho kugenda neza. Kandi burya uba uwuhaye umutekano kandi unanawuruhuye, bigufasha no kugira n'ubuzima bwiza. Ubwo rero iyo umaze kuwutunganya, uhita uwusubiza muri mashini kugira ngo udakonja cyangwa se ngo ube wagira imbeho. Warangiza kuwushyiramo, urabona uhita ujya mu yindi, kubera n'ayo magi uba uryamyeho aba ashyushye, ugasanga uri kugenda urushaho kumererwa neza. Noneho ya yindi yumutse ubona idafite wa mukondo hariya aho ngaho inyuma, urayifata tugahita tuyishyira muri cya cyumba cyo hasi twagennye tuyishyiramo iyo imaze gutora agatege, kugira ngo idahungabanya ya magi. Tukajya nanone dusuzuma indi yose hano ku kibuno ko wa mura wasubiyemo, ko wa mukondo wavuyeho, tukagenda tuyimanura. Ukareba wasanga wumutse, ukamanuramo hasi muri cya cyumba cyo twagennye. Ubwo rero iyo urebye ugasanga uracyafite amaraso nk'uyu nguyu, uba uwurekeye mo hano hejuru, kuko umanuye muri iriya yindi yumutse zatangira zikayarya, zikaba zagira gute, amara zayakurura zikayarya, ugasanga wa mushwi utakaje ubuzima. Kandi mu by'ukuri tuba tugira ngo umushwi wacu ube ufite sécurité, umeze neza, ni byiza cyane. Ubwo rero ni byiza cyane kuko urabona bifasha ya mishwi kuba imeze neza cyane kurushaho. Uwo ni mugenzi wanjye, akaba arimo arabereka uburyo ki imishwi yacu iba ifite ubuziranenge, igaragara neza. Burya ikintu iyo gifite ubuziranenge kandi cyaritaweho biba binagaragara. Akaba ababwira ko igihe mwayikenera mwayibona. Murakoze.